Ibimo byose bigarukira ku ijana. Nuko da. Nuko. Kandi bavuga ngo irizo elezo. Elezo gana bakobwa. Ntabwo bavuga ngo tiswi. Je suis tiswi. Ah tiswi gubwiye kuvuga ngo tiswi numukobwa. Ni sheri wawe. Fiti. Fiti. Bari tiswi. Sobona umwanya. Kutambyiga. Umwanya kandi uri vyega gumuntu. Yes, twongeye kuba ikaze inshuti bakunzi ba IATV One and Radio aho muherereye mwebwe mwese turabaramukije tubifuriza amahoro ya nyagasani muzo murimo. Hanyuma kuri microphone nk'uko bisanzwe mukaba muri kumwe na Rutebuka Justin. Nkaba nizihiwe cyane aho nakiriye team Umuhanyi TV. Aba comedian aba kinyoma mu filme nibona kiriye kuri no munsi aho tugiye kuganira bimwe bibazwaho n'abantu benshi muri no team ese bimeze bite. Raza ugori gute bifashe nuko wayubona ndo wayumbona watangiye kunaki awe nuko nifashe aha ini style y'abajene cha bazabara oh ini ya Tumeze biti iminsi myinshi. Tumeze neza nta kibazo turashima Imana n'abantu bake. Aha kuri se wa machano turi sawa. Hey, father of channels. Harya ninde mother? Ndumuzise. Ninde? Urandu wayobewe nyoko. Je ntabwo ndi umwana. Bakera niswe so. Uzina uzo witwa nyoko. None se wowe wayobewe umugore wawe. Nti ni uburyo uzi. Wowe wayobewe mama. Imbe. Wowe wayobewe mama. Jega sindi mu bana. Ahubwo urimo abana bato. Umeze neza? Turashima Imana rwose. Yes, tubasanze kuri set. Twari mu kazi. Twari mu kazi. Twari ko dutegura nyine ibintu byo mu gikoni. Yes. Uno munsi ni iki mwarimo mukina cyane? Subject yari iyi. Biragoye kubivugaho cyane. Ariko ni bya bindi tuzo kugisha abantu. Sivye ko bino biri bije bitandukanye cyane birashyushye. Right. Murefu. Bimeze bite? Ah sarama turakomeje. Harya ngo uzashaka mu 2000 na kangara? Ah 2000 na gatandatu na 20. Na 2026. Murefu ejo twakubonye urimo kwamamaza indege. Usigaye uja mu ndege, usigaye ukora akazi mu ndege muri barambwiye ngo ni mberaga ngo nuko nigenderamo ngo nuko baza nkayamamaza wari wayigenderamo kandi yumvise ngo igihe bamwe n'umunyenga umeze nga gute ngadusobanura uko bakubwiye ngo uzamunyerera hasi ngo ukisanga uri hasi kandi uri mu ndege uzunyerera hasi kandi uri mu ndege tuzi ko wawunyerera hejuru se No, ndi umwana muto ya cyane w'imyaka 15. Ni gute? Yingumi yahise kabyagenze bite? Ibo. Murefu afite imyaka 15 urabivuga wi. Birashoboka. Birashoboka ko ayifite. Murefu iyo muri kumwe biba byifashe bite? Umwana mwiza mu kazi n'ibisanzwe. Yes. Nimba hari abantu b'abakinyi bagira morale nyinshi. Murefu n'umwe mu bakinyi b'amakinyi b'amafilme baba bifitiye morale batera urwenya rwinshi. Ejo bundi ati buriya abakobwa bikigihe abagore bikigihe basigaye bamera nk'ihene. Murefu niki warushatse kuvuga? Hariya ko ndamona abagabo abagore
abagore ni beje aho warangiza ugavuga ngo bameze nk'ihene muza ariko bazabona abagore ni beza ariko hanze aranzu akaba nk'ihene kubera yuko ihene ni irangamye kuruta intama intama kuriya ni itaka yose yigirira ni ifura ni ifura iki kibazo abagore baguteje kugira ngo ubite eh ni ngare abagore bose nayibone se oh Achari mukobwa ubagiwaga na na lagi wacu gihobizaba nawe nibazaba gihene ariko ubugara cyari ntamaga iracyari hanze namara kwinjira ndani ndani izaba gumurito eh we Murefu rwose mure ibyo ari byose abantu benshi barashaka kuzumva nabi bakavuga bati uri gutuka ababyeyi gutuka abategarugori kubita ihene ni gutuka ariko rata ni ni komedi ariko ntabwo umuntu yaba ihene ntibishoboka kandi nta muntu yaba nk'igipfura ariko ni komedi nyine kandi ababyeyi ni beza baratubyaye ariko ni komedi n'abatwumva nyine n'abandi twumva ni komedi ntacyo bitwaye ntabwo umugore yaba ihene ntibibaho ihene ni ihene nyine intama ni intama ariko bazavuga ko umuntu yakomotse mu nyamaswa ubona ubushakashatsi bw'abantu ariko ntibishoboka kuko umuntu ntabwo ihene mbese nta nyamaswa yari yabyara muntu sibyo birashoboka kuko umuntu arabyara umuntu inyamaswa ikabyara ubundi iyindi nyamaswa ni nka kwa kundi imbeba itabyara inyabu ariko na mahoro niki cyagucanze ugeze muri Kenya urabona imico myinshi yagiye itakara ku rugero urabona vuga uri kureba muri kamera okay hari hari abantu bari ku rugero kubera imico yagiye yivanga kubera yuko itakiye haba mu nyamurenge urabona abantu benshi ntibagisuhuzanya urebye n'ababyeyi nabo ntibakicyambara n'ibitambara bitewe n'abari kumwe na basebukwe urabona n'abantu ntisigaye baramutsa ntibikiriza nk'umuco wa kera ukabona nyine abantu byarabavanze nyine nubwo abantu bataravangwa nk'icyayi n'amazi n'isukari ariko niho twatugana nyine niho twatugana ubona imyitwarire y'abashiki banyu kuri none iyo muntu ndiyo avuga ubundi muntu ngo amukompoze ngakubwira ko n'umuntu yakaza kompoza veri betere ariko bizaruha kelta tapurezi bavuga gute hari tapurezi ni ibiriho ubu ngubu ndagira tapurezi noneho ugahita uyikonjiga bayikonjiga gute baravuga ngo reka mvuge ku rugero ngo je maze ntiwana ko ngiye kujya Veru betre otapres. Baravuga ngo je suis. Komeza umanuke. Apa ntabwo je suis tie. Il est. Nous sommes. Vous êtes. Abandi bavuga ngo ilizo. Elezo. Elezo gana abakobwa. Ntabwo bavuga ngo tisui. Je suis tissu. Ah tissu gibugiye kuvuga ngo tissu ni umukobwa. Ni cheri wawe. Fiti. Fiti. Bari tissu. Si tissu ni suite. Yes, turaza kugaruka kuri. Turaza kugaruka kuri Murefu mukanya. Yvonne, ejo bundi twakubonye ama filme atandukanye kuri The Voice Cinema. Mese byifashe bute? The Voice ni amahoro. Niyo mbarizwa muri make n'ahandi. Kuba turi kukubona ku muhanyi TV bisobanuye ko
arabahanye banje haje abahanye bisobanuye iki wa mugabe no kugabirana ya nkora hano nyene naho ndahari muri iminsi muzahambona cyane hari nk'umukinnyi nyene bisanzwe gufatikanya na bagenzi banje no muri bidasanzwe ya no muri devoy naho ndahakora aho ni bisanzwe hanyuma ntacu byice ku masezerano ufitanye na devoy devoy na abantu beza nta kibazo bagira fa kuba gusutica amasezerano mwagiranye no munsi wabo ahandi hose rwose urakora ntago bafunga abantu Razano ni umuntu umaze kwamamara cyane kandi ukina neza gakinana n'ubuhanga bwinshi cyane ese wowe gukinana nawe urampa satani ndashitse kwete ngo baraguha satani ariko ntayiri hano humura bari babajije mushiki wawe barakubwira ngo ngo baraguha satani vuba bankiwe ni bisanzwe Yes, Ivone. Nari nkubwiye ko uyu mugabo ari umwe mu nshuti za benshi urimo kunezeza benshi cyane. Ese wowe kuba wisanze urimo gukinana nawe uzakirute? Ya ni byiza. Kuri njye navuga ko ari umugisha. Navuga ko ari umugisha kuba wenda mu bantu benshi azi muri Nairobi n'ahandi n'abandi bantu bakina neza cyane. Bana komeje gukina nawe mu bantu wenda yahisemo kubera ari njyewe navuga ko ari umugisha kuri njye nanamushimira icyizere yangiriye cya mbere cya kabiri kandi ni umuntu mwiza mu buzima busanzwe mu kazi iyo tuvugaga umuntu mwiza tuba tumvuga mu buryo tumuzi mu kazi nta kibazo nawe ni ya rero kuba nkinana nawe ndabishimira Imana ni n'umugisha kuri njye wenda nawe bikaba umugisha kuri njye ko twese no gufashanya ni muri ubwo buryo bwo kubakana team kandi byagenze gute kugira ngo utekereze kuri Yvonne kugira ngo a joining team umuhanyi TV se kuri none muhagaze muti muri rusange uyu nguyu yarangoye cyane n'umwaka warushize uhaye umwirukaho azi mwirukaho umwaka warushize ariko ushize niyo nagiriye umugisha wo kuvugana nawe ariko ni umuactrice nzi nemera ntinya so nakaza ntinya kumugeraho ariko igihe namugezeho nasanze ari umuntu ntacyubahoka akavugana n'abantu turavugana turumvikana ndamubwira ataba turagaha bakeneye ibyo tubaha wibigumana iwawe nanjye ngo mbigumana iwanjye ngo bature none ngwino tubihuze tubwire ibyo tubaha habishwe n'amastresse tubaruhure gatwe n'icyo dusowe ntitwobakuraho ibyaha nuko dufatikanya muri ubwo buryo niyo mpamvu tubonye aha turi mu ntangiriro ariko bizaza bizagenda neza kubera ko n'umukinnyi nemera kandi nka ntabwo bahatu good murefu tukugarutse ho bukeya ese iriya contract wari ufitanye na kampani y'indege byari byifashe gute abantu benshi bagize amatsiko ndetse banavuga ko ushobora kuba warafashe agafaranga gatubutse cyane ariko na none ntibatugeraho ngo tugurire ka soda nk'umuntu nyine tuziranye umuntu w'umustari mugenzi ntonye ko barazimpaye umunsi umwe namanegurinda namanegurinda banki uyereka abantu ari ashi ayowe takwinanura nonese ahubwo waragwaga niba rugo hano uvuri kunyi ndembe ariko na gafaranga nyine kasa nkaho kakanyerera hasi Inzu zawe zose ni ukunyerera iyo benyereye nyine bisa nkaho biri ataramuhaza mbese kuko azaba ari menshi ubutaha ubundi bamuhaye nyine ureba ko bishobora babona yabishoboye murefu rero muratubabarira abari gukurikirana kino kiganiro ntabwo kiri buze kuba kirekire kubera umwanya w'ijoro tubasanze kuri set ariko nanone murefu ni umuntu abantu benshi bamaze gukunda ari benshi ese wowe uzakira gute kuba umaze kugira abafana benshi uzakira neza kuko nta muntu dufitanye ubugome uzakirana neza nta kahe gaciro ba jewe iyo bari ngo nk'igipimo ngo dupime umuntu kuko igipimo kila kigarukira mu ijana ndagira ngo igipimo gipime iki gipime isukari gipime umunyu gipima bosho
n'urukundo ibipimo byose bigarukira ku ijana nuko dawe nuko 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 nguko none ga abantu turabakunze kandi kubera yuko ba badutera inkunga mu kutureba nyine ko kubera ko washize igihe cyawe cyo gushaka kera 2026 si kera imyaka nonse umuntu w'imyaka 15 bagenda nyine nile kugeza 2026 sarijyaga imibare yari yongereye umuntu yavugaga 2026 kandi bya byoroshye ariko kuvuga ngo uvuge ngo 2026 2026 bisabaga ko uza ku ishuri kandi nkaba nkubwira nare ngizaga kera gantaragira ubona umwanya kutambyiga umwanya gantuluje gaga umuntu ararwayesha uzusubiza sokuru wawe neza nuko nuko niko bimeze aha uteganya gushaka umuntu umeze gute nubwo ubushize hari ukuntu wari ubwiye nko kubivuga ariko uteganya gushaka umuntu umeze gute kandi ube serious uvugisha ukuri isa kandi muremure kandi wigikundiro kandi wizuru naryo rilesha nuko aresha izuru rilesha n'umuntu ariko rikora hasi ricunze nyine kiryo jyawe akazi ko nikagufi agahari reka dusoze ikiganiro cyacu dushimira Yvonne kabisa turagushimiye cyane kuba wemeye kutuganiriza twagushakaga tukakubura dore murefu giye murefu we iwaguma hano yari hano mure wowe urarara hano muri interview urarara muri interview nimba hari umuriro no harara urarara mu muriro uryama muziko oya ntarebwa ari muziko reka tubone tubirekeraho twakugoye reka tukwihorere reka tubashimire bavandimwe mwebwe mwese mwari mukurikiranye kino kiganiro aho twageragezaga kuganirizaho bukeya tuzafata umwanya uhagije wenda hari tubashe kuganira n'abavandimwe Razaro musaza ndagira ngo murabona teni aba yikubisemo n'inkoni nanone murefu umugabo muremure w'ibigango nawe wakoze cyane Yvonne turagushimiye hanyuma namwe mwari mukurikiranye kino kiganiro mukomeze mubwire amahoro ya Nyagasani cyo cyao.